ndaburamukije abanyarwanda abanyarwandakazi aho muri bose ku isi mbifuriza amahoro y'imana mukomere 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 ururimi rwacu ubwo tuvuga nabo ntabwo nabibagirwa mukomere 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 nitwo sirivibu nkagira ngo mbanze zuze abaje bwa mbere mukomere cyane imana ibaho umugisha kuko ngenda mbona ko mukanasabusukurayibe ni byiza cyane ni iby'agaciro ndabibakundira kuko ni iterambere ni ugutezanya imbere ni ugukomezanya ni ukwifurizanya ibyiza nyine by'ejo hazaza kuko biba byerekana ko abantu bafatanya bafatanyije urugendo bafatanyije ubuzima bafatanyije ibyishimo n'umunezero abo dusanga na namwe yambirinda barambukije cyane mukomere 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 namwe bamwe rwose mu mpa murari mu mpa icyizere ko ntari njyenyine ko ubuzima bwanjye buri imbere mfite abantu tuzabufatanya basunika bavuga bati komera bavuga bati turagukunda ni byiza cyane burya ni ikintu cy'ingirakamaro n'umutwe tugiye kuganiraho mu kanya tusesengure ubwo rero insanganyamatsiko z'uyu munsi ni hari indirimbo ya rugamba yitwa ifunibagara ubuntu ifunibagara umuntu nagira ngo tusesengure ntuturangiza dusigaye akanya turaganira ku buzima bwa politiki y'u rwanda kagame ari hehe kagame ari hehe perezida w'u rwanda ufite perezida uyoboye muri iki gihe ese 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 ni indi uyoboye u rwanda ko perezida atahari ataboneka ataboneka aho yagombye kuba ari ntagaragara mu baturage nta n'iyo uyoboye u rwanda muri iki gihe turabiganiraho buriya ndakora uko tubeye kose iyi ndirimbo ipfundimagara ubuntu tuyi yo kumara akanya kanini nako ingabanyemo kabiri ducunguza igihe umwete nabwo turabiganiraho muri buri munsanganyamatsiko gukoresha igihe neza uko bikwiye kuko ni ingirakamaro cyane mu buzima kuko isi iraturuna nabi uguze ubushize isi ntabwo ihagaze ikora kwibwira rero ngo ngo igihe ngo igihe ntaho kijya ni ukwibeshya cyane kubera ko tugomba kwiga no gukoresha igihe reka rero tutangire reka ishyiramo indirimbo ya ntabwo ari ku kintu ikintu indirimbo ya ya rugamba ntabwo ugomba kubaririmbiramubaye uririmbo ikibita hiyaburidi gikita ku kigikirizo hanyuma tugenda dusesengura ijambo ku ijambo igitero ku gitero kuko ni ibintu bigira ingirakamaro cyane abantu bakira bari bazi kuririmba bari bazi gutanga amasomo mu ndirimbo ku buryo niba abanyarwanda iyo abanyarwanda bagenda babikurikiza ibyo baje ntabwo tuba tugeza aho tugeze ntabwo tuba dushwana turujyana abantu badakurikiza igihe abantu bata ubona ngo bari muri politike ngo bariga politike ariko ukabona igihe ntacyo ubabwiye ukabona bariyicariye kandi ngo bari kwiga gukoresha igihe kuko ibihugu byateye imbere niba ari ikintu cya mbere n'igihe igihe rwose niba ari inama y'iminota mirongo itatu mirongo itatu niba irenzeho itanu niba ugiye mu nama ugomba kuhagerera igihe ni kuko kuko icyo gihe utaye wenda mirongo itatu wagombye kukoza ibindi byinshi niyo mpamvu na afurika dutera imbere ukabona umunsi uhije inama inama imwe gusa ifasha umunsi wose cyangwa se umugoroba wose ni ukuvuga ko ibindi byose bagomba gukora ntibagomba kubikora ntibagomba kurya amakare ntabwo bari burya amejoza ku kazi bananiwe yirwa sinzira akazi nta gakwezi neza kwera iki ntabwo yaruhutse bihagije reka tubigandireho ngendera imburere ya rugamba iravuga ngo ifu ntibagare ubuntu burya nta karenga inshuti nyayo ntigenda ngo iheri yo niyo mpamvu na nyirika basuhuze ko nari maze iminsi ntaboneka ariko ntabwo na hezi yo ngo ngemare iminsi ikiyibutsa ikagaruka ntawugire wakunda ngo abe yo gusa aragenda akagwiza urugwiro akajya gusabana n'abandi nari maze iminsi ntaboneka kubera ko nyine ibibazo hari igihe hari igihe umuntu aba ahura n'utubazo runaka bityo rero akakura uko ashoboye kose akibwiriza akagaruka ndabona umuriro ushiranye reka ndebe ukuntu nacomeka nacomeka eee nabishyizeho inunda nk'iyo itahanu nacomeka iyi ronderateri hasigaye tuganire turi kwihangana nyine hari igihe tekinike iba umuntu aba yarangaye akivugira kuri akivugira ku bintu nta ntihijwe ko nyine dukeneye ntibikeneye ibikeneye gifashwa turadukoresha niyo mpamvu tuba tugomba no kubyitaho nabyo nabyo naryo kuvuga by'igihe ubundi umuntu yagombye kuba yiteguye neza yiteguye neza ibyo agomba gukoresha wala. ariko nta n'ubwambere bimbayeho ntago nta n'ubwo budasubira irinda byize ubwo rero eee ndirimba ya buri avuga ngo n'uburyo ntakare nyinshuti nyayo ntigendanwe hariya imari miseke yubatse ikagarukana awugera ku nda ngo abe gusa genda kabizurukwe iyo bagize ibyago barafatanya babone ibyize byishimo bikarusha iyi ndirimbo turayiganiraho tujye muri politike tujye mu muco tujye mu burere tujye mu gihe tujye mu bintu byinshi binyuranye sibyo eee ahoni turagiza nyine tusesengure twumvamo dukuramo inyigisho dukuramo abasomo kuresha mu gihe kizaza kuresha no muri politique dukina kuko hari igih ubona ko twikinira politike nyine gurue gusa umuntu niperezida wishaka muntu ni perezida nni minisitiri umuntu nticyari kukabona hari utuntu twinshi cyane rwose agenda yirengagiza kandi dufite akamaro cyane dufite akamaro mu mibereho y'igihugu mu miyoborere y'igihugu muri rubanda kubwira ko abaturage ngo kubasura cyangwa se n'umudepite akabwa ati nzayakure abaturage ibibazo bafite yagerayo yagerayo ugasanga nta ntaje umunsi wose ubwije ataje cyangwa se agaterefone ahubwo uyu munsi ntabwo nde buboneke ngo nagize ikibazo runaka ngo nagize ikibazo runaka niyo mpamvu rero tugomba tugomba kubyitaho cyane ibi bintu byo gukoresha byo gukoresha mu buyobozi mbese imfungwa n'uburyo ni akarengi inshuti nyayo ntigendanwa hirya si ibyo ibi ngibi turi gushaka kubibwa ni byose nk'abanyarwanda twahuye n'ibibazo bikomeye cyane kabona ibibazo bikomeye cyane ku kuburyo turakeneranye ku buryo burenze ubwo twite dutekereza turakeneranye rwose hari igihe nagabwira abantu bakavuga ngo ngo abanyarwanda ngo ngo sinagusuye ngo singuhamagara ngo kubera ko ngo ubuzima bw'iburayi ngo buratugoye ngo iburaye isengu n'urwego abantu bakunze kugira ngo ngo hano sengu rwakigenda ngo tubamure ijuguri ijuguri ntabwo ni gute wamara imyaka itanu

no iyingiyi ryo ntabwo ngewe bimufata ni urugero ni rudafite agaciro cyangwa se ukavuga ngo niwe ngo nabuze ukuntu dutelefona ngo washyize igihe ngo umuntu atahananiwe ngo iki ngiki wabura iminota mirongo itatu mu kwezi yo gutelefone inshuti yawe ntabwo wayibura ubishatse ntushobora kuyibura ntabwo bishoboka ko ushobora kuba kubura iminota mirongo itatu mu kwezi yo gutelefona umuntu inshuti yawe sibyo cyangwa se tuvuge nk'ibyo abindi n'umugabo mu iri waho cyangwa n'umwana ukagenda umunsi wose ukirirwa ukirirwa utavuze cyangwa icyo umuntu kigashira akavangwa ngo regeze akazi ke keregeze gute umuntu akakwandikira mesaje mu gitondo akagira nimugoroba utarayisubiza cyangwa utarayisoma cyangwa utaragenda guta kuko nk'ubu ngubu byateye tekenyerozi yaraje uretse ko hari ukuntu umuntu ashobora kubihisha ntibigaragare ariko benshi ntabwo babizi ku buryo umuntu akwandikira akata ubwate bwo mu gitondo bikagira za nimugoroba utaramusubiza ngo bonjuru ntabwo ngewe kubifata ntabwo uba umufite mu mutwe wawe vuremo ntabwo uba umufite mu mutwe wawe wowe witekereza ibindi ntakagira umuntu ubeshya ngewe rero mbifata nkaho ntabwo uba ufite muri piriyote zawe z'umunsi wose kuko ufite muri pirorite urasuhuza nkakwikiriza wenda nubwo utangariza byinshi nka nsiko wambogange cyangwa se wasuhuje sibyo nibyo ngibyo rero nibyo bikinda rugamba avuga ati inshuti ntabwo igihe ntago heri iyo'' igira kiyibutsa ikagaruka ntabwo wabura isahani yo mu mwaka yo gusuhuza umuntu ntabwo wabura wikendi imwe mu myaka itanu yo kujya gusura umuntu wawe ukunda nibyo abanyarwanda rero dukira ikintu cyo kwitwaza ngo ngo twabuze akanya ngo twabuze ikirya nta kanya kabura habura ubushake ngo ntawugire uwakunda ngo abe iyo gusa aragenda akagwiza urugwiro iyo ukunda umuntu uragenda mukaguhiza urugwiro mukaganira niba utabikoze ntabwo mukunda nuko bimeze nuko bifata iyo bagize ibyago barafatanya esike abanyarwanda barafatanya abanyarwanda barafatanya iyo bagize ibyago cyangwa se cyangwa se turaryaryana cyangwa turabeshyana mu banyarwanda iyo umuntu agize ibyago abantu ntawubona ntawubona rwose ariko wagira umunsi mukuru nta n'umunsi uri kuza ngenda byibuka ntigide kurwara abantu bababarire ko ndabivuga ntabivuga nkeya ukuri ntigide kurwara bambazi ibirenge nasuye n'umuntu umwe namaze iby'umweru ameza abiri njyane nta muntu ntabasha guhaguruka nasuye n'umuntu umwe gusa uwo ndamushimiye cyane akomere cyane yari asuye anzanira anekera isombaranzanira anzanira n'igikombe cya nido aransura rwose niwe nawe we nawe we aba ari nta n'umwe waje ariko nyuma nakuruje umunsi mukuru nta n'umwe utaraje abantu abanyarwanda barimo bagiye bayereka ku benshyana ntabwo ntabwo ibi bibura urugamba yavuze nta nibyo iyo tuta tubikurikiza nta ngo tuba tugeze muri aya matiki cyangwa se kwirwa tugirana amashyari turyarya na gute niko bimeze ngiye noneho baba yabigize byago barafatanya babana n'ibyiza byishimye bikarusha urumva abantu niba mufata niba mugize ibyago mugomba gufatanya mwagira n'ibyishimye bikarusha ntabwo gufatanya mu byago gusa ntabwo gufatanya mu byago gusa ngo mu byishimo murekera si byo niba muri muri gurupe y'abantu runaka mufatanyije urugendo politike byose iyo umwamiwe agize ibyago mugomba kumuha hafi urumva ngiye numva no muri politiki nk'iyi ngiyi dukina abantu bagombye kumenyana bagakunanira bakamenya umwe akamenya imikundi yaramutse undi akamenya imikundi yiriwe undi akamenya ntakameze ate ntakari aho ntakaba ufite ibibazo runaka kuko mushobora gushyiruka mwibwiye ngo ngo muri kumwe ngo mwafatanyije ugashyiruka umuntu yari cyangwa se yari ageze cyangwa se Yagize ibibazo eee ugasanga n'amashyaka arasenyutse ugasanga eee ni politiki nshya irimo irasenyutse ugasanga amashyira y'amashyirahamwe arasenyutse kubera ko umuntu wane mutaba amwitayeho rero nkaba numva ko abantu bagomba gufatanya bakamenyana niba ari gurupe muhuriye ku kintu mugomba mwakubye kuba mubifashe nk'aho ari ubucuti mukubaka ikintu cy'ubucuti mukubaka ikintu cy'urukundo cyo gufatanya mu byago cyo gufatanya mu byiza haba hari ufite ibintu byiza abantu bakamufasha bakamumenya bakishima bakishimana niyo uretse ko nyine nk'ako tuba mu bubungiro hari ibyo bitoroho ariko kame ushobora kubigerageza umuntu yaba afite umunsi mukuru ukamutwera mukagira gutya cyangwa abanyarwanda hari benshi babikora ariko twabujya kongera twabujya kongera kuko nimba na bidahagije gukora raporo y'ibyago twahuye nabyo cyane noneho rero noneho rero uramenya iyo ushaka noneho igitaro cya kabiri eee ubwo mpamvu baravuga ngo ushaka gusura umukecuru babaye ntukajyutinde ngo uherereyo niba ntarikorera imwe mu kwezi ntuzakeke ko bihagije na gato ntikirumvikana rwose niba ufite umukecuru umukecuru wawe leta y'u rwanda ntabwo mu gihugu ubu kigali umukecuru wawe mu cyaro musure musure uko yabukeneye umukecuru urumva hariho n'igihe nta muntu nta wundi mwuna aba aba wenyine aba mu mu nzu wenyine cyangwa se abana kuzukuru kamwe ariko uri umuhungu w'u kigali w'umukobwa w'u kigali w'umukire musure rwose musure tuge rero gusura abantu ntabwo tugusura nkawe mu gihugu ntabwo twebwe kuko turi hanze abantu ntigiye banatwite niko batubwira ngo badukirira amagurisho ngo twatwice tutari twanapfa eee rwose ntutinde niwe mu kwezi ntukibwire ko bihagije kubera ko umubyeyi wawe ukunda rimwe mu kwezi gusa eee ngo nyine ngo tuba turi muri shugure ngo ikindi biki ariko ni piriyorite ni piriyorite nkuko natange mbivuga ntabwo priorite mu buzima no kuvuga kuvuga kuti buri weekend ya buri weekend ya, ya kabiri y'ukwezi ya wenda tuvuge ya mbere ne gatatu z'ukwezi nzajya gushura mu kecuru kandi wabishobora uko kabare kwa kareka namasenge ushaka kureka ukagenda ukayakorera yo ibintu byose ushaka ibintu byinshi gose kuti buri weekend nzajya fata abana tujye kwa mu kecuru kandi birashoboka sikure urwanda ni rutoya cyane kuburyo gose byashoboka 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 no kumara amezi tala tala tu kujaja yao kumusi kubuna ni kama sio mumusi mikuu njia mbona ni ali bino joku ni mamu na hapa hapa bino mubi wakuta mnyana wakuta kuko na guabuta sisi mugiye wa wewe uta kusimugiye wa uta mita yao mugiye kuharu nguzi taka mtu la njia wa muda uta naazi kwa kujaja kujenga yani mitu mitu ba zungu yani shuguli

umukecuru n'umusaza ntabwo bamujyana kumushyira muri muri ayo mazu wenda umeze nk'uturupfu abatayizi n'iyo mazu bashyiramo abakecuru n'abasaza bamaze gusaza iyo rero iyo rero umaze kumushyiramo eee abakeneye abakeneye umuntu umwitaho wenda nk'iyo atagize ibyago ngo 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 indwara yo kwibagirwa cyangwa se arware indwara yo kutagira gute ari abibagirwa ubwo rero iyo iyo akiri muzima rwose abana abana ba abana ba ba abana be baza kumusura rimwe na rimwe ariko bo ntibamujyanayo kuko bamwitaho hari ujya kumva ukumva wenda ngo umwana w'inkumi rwose imyaka cumi n'umunatiumu mugi ntabwo nzayagutembera ni ni inshuro yange yo kwita ku isoko kuru akaba biziba bakora lisiti bakora puramu bakora urutonde rwo rw'uko bazakora bazita ku babyeyi babo icyo kintu rero mu rwanda sinzi niba twagishobora niba twagira gute mu gihe tuta udashobora no gusura umubyeyi wawe ngo ngo ni mu cyaro gusinya mu cyaro ngo hasa nabi ngo ibiki ni biki numva rwose wagombye kwihangana nawe bakecuru n'abasaza cyangwa ukamushyira iruhande rwawe ariko ntumurebeshe umubonye nanone ukajya umwitaho ukajya umureba amatelefone yaje ukamuhamagara urugambariyati niba atari kure rimwe mu kwezi ntuwukibwire ko bihagije ubwo rero rugamba arakomeza uravugiro wasu ndabona uragenda kabwizurukwi bagize ibyago barafatanya babone bikarusha nusura umusaza ujye wibuka yuko agukumbuye umusaza agukumbuye rwose wimwoherereza amafaranga wimwoherereza amafaranga nibyo arimo kuvuga kuri muri ikindi gitero ngo uvuguti papa bwo namuhe amafaranga birahagije nagende nagura isukari nagura ibyo akeneye nagura ibishyimbo nagura imiceri ukoherereza amafaranga ukavuguti birahagije umusaza aragukumbuye ngo umuhe kukubona no kukumva ibyo faranga ntiringana umuntu amafaranga ntagure umuntu kubona umubyeyi wawe kubona umwana wawe nibyo ntabwo wabiganye n'amafaranga si sibyo kuko hari igare rero nk'abwira abantu rero abantu bari mu gihugu mu rwanda kumva ngo twabahaye amafaranga ngo bigeho ugafata umwana wenda wifubye urihirire wowe ni wo muryango ukavuga ngo ngo nabahaye amafaranga unade kwiga no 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 akeneye muri ari akeneye kumubaza uti uraho neza mwana wa umeze uteye amasomo aragenda rimwe na rimwe n'ubwo wenda byaba rimwe kwezi wa mugari nk'uko wabivuga kabiri mu kwezi umuntu akeneye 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 kumva n'ijwi ry'umubyeyi avuga ati komera mwana wanjye sibyo nayo ayo mafaranga uremuha arageragure mu ifaranga byinshi cyane umwaza aragenda agura telefone ye ayifone agura ibiti n'ibiki ntazabona umuntu umuha murari azayifata kandi niba rangira utubuguti cya cyane agihaye amafaranga kiyapfusha ubuzo cyangwa se kirege cyangwa se ikiranwa kwiga ukuntu umuntu ateye akeneye morari akeneye kitabwaho akeneye umuntu umuhumuriza ntabwo ari ukuvuga ngo ngo ibifaranga niba uyu musaza rero nawe akeneye kukubona nk'umwana we akaguhobera akaguha akakumva ku kiyo cyawe nk'umwana we yareze akeneye kukuganira hafata imyanya wange umeze ute bimeze gute i kigali bimeze gute mu nk'umujyi ibi ni nk'ibyo kwa ntabwo akeneye kumuhereza amafaranga kuko umusaza umu umu umusaza ary'ibingani ary'ibingani ntabwo baba bagiye bafite apatimenti cyane yo kuvuga ngo ngo bararya umusaza we rwose abagukeneye eee ngo nibo nibo bakeneye nibo bakeneye ko eee n'ikindi gitero umuntu akumva ndakakumva iryo faranga

iyo usura abantu wirinda amasaro n'umukiro wibuke ba ntakivurira nibo bakeneye kubatabara ni ijambo ryiza kivura nk'ikinini akarunda gakura cyane ngewe sinzi niba ari uko nabwutse umubano benshi ntege ntago ntege simbizi iki kintu ndagikunda cyane iyo usura abantu wirinda amasaro n'umukiro sibyo wikwironda ngo ngo nguheya nabakene ngo sizajyayo ngo sinjye mucyaro ngo nabatinde ngo sinjya muvugana n'uriya mugore ngo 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 nyine muri afurika bafite wa muco ariko ku munyarwanda ku isi yose aho wo gusurana abakire bagasurana amfe nibyo wamuganye kuko abantu bari muri kategori imwe bagomba gusurana sibyo Simbizi mbizi ni ko isi koza ariko ngiyembe urataribyo uratari ku byago byo kugenda nubwo utakubwiye gusura umuntu kubera ko ngo ngo akize ngo urebe ngo ngo ngewe ngo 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 nzasura n'abakire gusa eee nubwo utari ku byago byo kugenda n'uyu nguyu nawe nawe nabwo ubwira yavugaga ngo ujye wihugana ntakivurire babane nibo wa muntu w'umukene nawe akeneye kumutabara akeneye kumusura akeneye kugira ngo amubwira uti komera akeneye kugira ngo amugire inama kumugira inama z'uko wenda agomba guhinga nk'ubutaka bwe akeneye uko umubwira uti rwanya isura uku nguku umusura ugende urebe hari igihe aba afite nk'ibiziba mu rugo ushobora kumufasha gukuramo malariya n'imicirabana ugende mu cyaro urebe uko abaturage babayeho imisara isirahari ese bituma hehe kandi ikibazo ni uko nawe nujya mu cyaro cyane cyane nujya mu cyaro uwo mwanda ugasanga uwo mwanda uhari wenda mu rugero uratangaga umubuza kurya uva murariya mu cyaro ujyane mu mujyi ntabwo umubu uzi kureba ngo ntibane abakire urumva ntabwo umubu uzi kureba ngo ngo nta kanya nk'ubu murango uhitiye parufe noneho rurakudwinga noneho rero ikindi nda ndibuka nk'urugero muri mirongo cyenda na kane abantu babaga i Kigali abajyaga baza mu cyaro nyine harimo mu kwezi rimwe mezi atanu rimwe mu mwaka bagiye niko bazaga nyine mu cyaro bafitanye n'ibyo by'iwacu nyine kuvuga ngo ngo ni mu cyaro ngo sinangire ayo byose n'uvuye mu cyaro yari umutinda akajya gukora akazi k'ubuyaya k'ububoyi cyangwa ntagaruke ubwo rero nta gihe yarahuye abantu bari mu mijyi bahongera mu byaro hehe ko byagenze buramupfa ushobora kuzagukuramo ikindi kiganiro cyayo cyihariye ukuntu abantu baje bakajya. tugashangira ibijumba tugasangira batabisoboye bawe bahese bawrbarwara inda batari bazimenyereye k tzagisubiraho ariko rero nibyo vuga ti twogusuzugura abantu nguuge g sinamusuna sinamusuhuza ngo kuberako gnga ariumukene umukene niwo ukugaburira ukagera kuba uri umugore w'ikiganiro ngo ntiwavugishe umukene kandi waca ku mboga ze ku mapera yariye ku mapera arimo gucuruza kuri avoka yakozeho n'umwanda nta tuwarete wamwubakiye uri umudepite nta tuwarete wubakiye akoze ku ipera urarimuhaye mabi ntiyakarabye urarifashe urarijyanye ehh mu rugo ururambitse ku meza umwana wawe araza arifashe eeeh arariye kubera ko umwana avuga ati umwana ntawe wibutekerezaho umwana wawe yarwaye inzoka rero ugatangira akwiramanta kujya kumuvuza urumva kubera iki utiteye kuri uwo murongo w'igiturage kugira ngo ntiwamusura ngo ntiwamusuhuza kubera ko ngo ari ufite ubukene ngo ni umutini nyakuge urumva urumva umwana wawe warwaye inzoka kubera iki kubera ko ubujiji bwawe bwo kwirata bwo kwiyemera sibyo abana bo mu buryo barwara inzoka cyane kubera iyo mpamvu bazana amasarade yanduye abakire nyine bazana amapera yanduye niyo waharirya umwana hirya atakarabye ataryoheje kandi kubera ko umuturage waricuruje yikoze mu kibuno ataka ntafite aho gukaraba amazi urumva umuntu iyo agiye aka mu gahuru we arimo ayicururiza nta rw'ihanagure cyangwa se nibwo yakwihanagura afata afata ibiziranyezi agakozamo umwanda ukamusigara ku ntoki akaza agafata y'amapera ahabuhereza ukajya ucyumwana wawe akarya inzoka zikabakubita ni ukwitonda avuga ni ukuri rwose abo bantu bakeneye bakeneye n'uko ubatabara n'ijambo ryiza rivura nk'ikirinde hari igihe twibeshe na ngongo ngo imiti ngo imiti ngongo niyo myiza cyane kandi hari igihe umuntu aba akeneye akajambo keza kugira ngo akire ni ibintu biba mu mutwe cyane busukolojike hari igihe akajambo kamwe gusa ka mu gitondo gashobora gutuma umunsi wira neza rwose abantu bakunda niba wumva ukunda abantu bakundana mujye mwibuka nyaboneka kubwira umuntu mu gitondo uti bonjure joteme nagukunda kunju niwe umukura byukuri nyukuri nawe kubeshya beshyagonga ngo ngo ndagukunda n'ibiki udashobora kumubwira akajambo keza niba ari mu cyumweru ntabyo ubwo rero noneho umuntu rero yabura amagambo meza akazagira depuresiyo y'ibiki ukazagira ko agafata ibinini ngo ngo binini ngo kugira ngo yivure ngo iyo depuresiyo kandi depuresiyo akajambo kamwe gusa ka buri munsi kagomba gutuma atayirwara niyo mpamvu rero ijambo ryiza ijambo ryiza riruta ibinini riruta amapaki y'imiti ujya kugura ubundi ngiye hari igihe mbona isi isi yanahomba yanahomba kugira ngo baramutse abantu baramutse bakundanye abantu baramutse bakundanye abaganga hari igihe babura icyo bakora cyane cyane bariya babura indwara zo mu mutwe abantu bafatanyije ntabwo babura icyo bagira nk'abanyarwanda nyuma ya jenoside iyo babona ubutegetsi bwiza mubahumuriza abari barokotse tubuza ababyeyi iby byose ytuboa ubutegetsi buduhumuriza ibibazo ntabwo ttbirimo nasimba nicahanga ndikuvuga ibinibi twarakize hari abafashe imiti ya depresiyon niby byose ntabagombaga gufata kubera ko

batekanye bakundana ntawe ufata imiti cyangwa ikinindi rero yavugaga ntibyari kuba ngombwa niyo mpamvu uvuga ni niba umuntu wo muri famiye arwaye depuresiyo cyangwa se agize ibibazo utujambo twiza mujye mwemwegera mwegere mwumurize mugire gute iminini ashobora kubireka ndashobora kukaza sirayi kubera ko yahoze avuga ngo baramuroze cyangwa ni ibinini bya depuresiyo ngo byatumye ubyatumye agira ngo mu muvoma z'ubwonko bambe z'umunwa ngo zitari nziza ntabwandikiye muri komande nti bishobotse imiti akayireka byagira iyo muvoma zashyira akagira murare akagira murare rwose ntafata imiti ariko nyine hari igihe depresiyo iyo yageze kure ku buryo adafashe imiti ari bibazo ariko bishobotse abantu bakamwegera bakamuhumuriza iyo watari nko mu gihugu kimeze kuriya kimugendaho kimutegeke ibyo agomba kuvuga kimutorutira rwose yashobora gukira kubera ko yari yamutangiye kwivura amagambo ibintu biri mu mutwe abisohoramo umutwe we bikoroheye ariko rero nanone none ashaka kwivura ntange nari ivuye vuremo ntabwo ari ukwiyemera ariko narivuye ivuye nageze aho hari imyaka nagezemo hari imyaka nagezemo muri bibiri n'umunani ngiye kwiyahura nari ngiye kwiyahura ehh arigena amaze ukwezi mu nzu nasohoka no kujya muri tuwarete kandi yari imbere y'umuryango nkumva nkabona ni ahantu kure cyane kure nkabona si ntibugereye depresiyo rero abantu batayizi ntimukajya muyikinisha wenda ngo mbwe ngo siriviya afite turoma ngo siriviya ngo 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 depresiyo nibikintoki ubu muntu ufite depresiyo no kujya kuri tuwarete no kujya kuri tuwarete biba ikibazo aba yumva ari umukoro ukomeye cyane ushobora no gutuma yiyahura ubwo ubona ni kure ukabona ni kure ku byo bivuga kurya abantu bafite depresiyo akenshi banyarana no ku buriri akumva nta mbaraga afite zo kujya kuri tuwalete kandi aza abenshi baba bafite nk'ahari burayi usanga hari aho tujya gusura mu mago yabo usanga afite nk'icupa cyangwa se indobo ziteretse imbere y'igitanda cye ariho anyara kandi tuwalete ni meza muri metero eshatu cyangwa ebyiri atabasha kujyayo ubu uwo muntu aba yararwaye rero aba yararwaye depresiyo depresiyo ukumva byagera mu gitondo byagera mu gitondo ukuva ahu utaribwire ukumva ni kure cyane nimugoroba amasaha ukabara saa sambiri saa tatu saa yine saa tanu saa sita saa ukumva ni kure ni kure cyane ku wa mbere rero ukumva ku cyumweru wese bizagera ukumva ni ny'imyaka icumi urumva rero mu kwa mbere kugira kwa cumi n'abiri wumva ari kure cyane niyo mpamvu abantu bafite indwara zo mu mutwe biyahura

noneho rero ngo abenshi bakunze kwiyahura no kuwa mbere kuwa mbere saa kumi z'ijoro eee ntibwo bakunze kwiyahura kubera ko kubera ko nta abavuga ati kuwa mbere ku kimwe bizagira isi we nicyo ntazoneho ntabwo ari mubihura mu kwa mbere abenshi biyahureyo ibe ritangiye eee ubukonje butangiye n'ubwo aravugati noneho imbehe iratangiye sinza

njyayo rero baranira rwose baranira kubyuka mu itoro hatabona saa moya ukagenda mu icuku wataha saa kumi hakaba hahumanye ndaremba ndaremba rwose niyo mpamvu nshaka kwibira muri afurika ngewe ubwo rero tubisubiyemo na gitinzo cyane ijambo ryiza rivura kurusha ikinini tubyumve tubyiteho niba ufite umuntu wawe mubwira amagambo meza muhumurize mukunde umubwirutije utembe bonjou komera humura ihangane ntabwo nikunda kwihangana ntabwo yari ikintu kiri ku gihangane ntabwo ntabwo ngewe si kubikoresha cyane kuko uyu nguyu muntu wihanganiwe nawe yapfushije cyangwa se yagize ya ari mu bibazo akaba yambaye ibihangano kugira ngo byihorere komeza komeza kubibumiza ubigumemo nuko mbifata noneho rero rugamba rakomeza ati nushu n'umutegetsi akanaga akunze

afite ibindi ahamagarwamo mureka bikore cyangwa aruhuke ntukajye wubahanga ukabye cyane kagatenda gakunze nusura umutegetsi njyewe utahe utarambiranye afite ibindi ahamagarwamo mureka bikore cyangwa aruhuke ntukajye wubahanga ukabye cyane iki kintu rwose tujye tu ntikiganireho uragiye ugiye ku mutegitsi cyangwa se mu gihe mu nama eee y'umutegetsi runaka uricaye uricaye uratuje ngo kugira ngo wenda ngo ni ntaha ngo nimusezeraho ngo nagira ngo iki niki mbibona uricayeee najya nk'ibibona nk'abantu bo mu cyaro bazaga i kigali akaza akahaguma ntataye ntataye cyangwa se umuntu akagusura nimugoroba nk'umumusaza nimugoroba akicara ntataye akamuha inzoga inzoga zigashyira akagashyira ngo bamuhe izindi ukabona bibigida saa sita z'ijoro saa sita z'ijoro kamemwe umutegetsi cyangwa se umuntu uwo ari we wese akeneye kuruhuka cyangwa se afite ibyo gukora sibyo eee ahangaha ndabisanisha ni uko nk'aba mwe na ho tuvuga cyangwa se reka hariya ndabigeraho nyuma aha ngaha navuze ko ntibivugire ibintu by'inama dukora muri politiki zitarangira zitarangira ukabona abantu bari mu nama abanyarwanda bakunze kugikoresha ikintu kandi ngewe rwose ntibagire ngo ababubye ikiganiro cyane bumve ko ntabikunda si ibyo igihe niba tugomba gukora politiki twubahiriza igihe niba twabuze turakoresha isaha dukoresha isaha si ibyo dukoresha isaha

igihe ibintu ntibyaba ngenda bibona ku bantu bari hanze cyangwa se bagize gute ukabona abantu baricariye baricariye ahantu mu biganiro mu nama ntibatekereza ko hari abandi batajya ku kazi ejo urumva noneho rero na wa wundi uzajya ku kazi bimwe Rugamba avuga ati eee eee ntukajye wubaha ngo ukabye cyane ukaba udashobora kuvugutereka ejo dufite akazi reka njyewe nsazere mu nama ejo njyana ku kazi ngo ugende uryame ngo buretse ngo uretse nivuga ko ningenda ngo ngo mbatekikisira ngo uyu muyobozi aragira ngo iki ngombwa ko usuzuguye ngo navuga ngo ntubaha ngo niba haje umuntu ngo ngo wadusuye ngo turaba turaba ngo twubahutse ngo ngo twamwubahutse no niba umuntu nawe yaje aje kwigisha cyangwa se aje gusobanukiranya cyangwa ari umushyitsi agomba kumenya ko ejo ari akazi cyangwa se hari ibindi bituma gukura nyuma yaho ibyongera iby'abanyarwanda niba yumva ko musuzuguye umusuzuguye kubera ko ngewe nkoresha igihe cyanjye neza kuko nkubona ko uryama nkajya gukora akazi nkabasha kujya gukora akazi nk'igihe uwo muntu nawe ntamuyobozi umurimo ntanamutegetse umurimo n'umuyobozi nawe utubahiriza igihe ngo avuga ati abakozi bangira ejo bajya ku kazi ejo bagomba gukora akazi neza bagomba ku bagomba kuba baruhutse kuko ikintu cyo kuruhuka cyo kuruhuka tugomba kugiha agaciro gakomeye cyane ntabwo tukagiye ngiha agaciro giha agaciro gakomeye cyane kuko niba ngiye ku kazi ngomba umunsi kugira ngo akazi ntakore neza ngomba kuba naruhutse si kugenda kujya ku kazi wamaze amasaha ya mirongo isaha imwe gusa ukaryama ukajya ku kazi akazi ntakoko kakora neza niyo mpamvu mu rwanda ujya kubona ukabona abakozi bafunze amarido ku manywa bararyamye barasinziriye basinzire biyoroshye abagore batwaye bitenge bari barigaramiye bararasinzira kubera iki ntabwo baruhutse bihagije kubera iki wenda baye mu nama nk'inama ngo kihutirwa e, inama bateguye kare e, bateguye kare e, batubwiye kare kuyishyira saa yine saa tanu nijijoro kandi ika yawe ngizi ikamara kubera ko ngo abantu bagomba kuruhuka ngo ntibagomba kubwira ya shefu wabo ko tubona niwe ko bafite akazi ntabwo ngewe ntabwo mbibona mbona ko ariko gituma tunadindira abantu bagakora akazi nabi abantu akazi kakagenda nabi kuko ntabwo twaba twahaye agaciro igihe n'imibiri yacu n'imibiri yacu umuntu w'umutegetsi eee n'umutegetsi aba agomba kuruhuka burya bino bihugu byateye imbere byo babiha babiha babihapiriyoriza cyane niyo mpamvu n'amadege yabo abarimo babashyira bashyiramo ibintu byo aha siporo ibyo byose cyangwa se bakamuha ibyo ibyo byose kugira ngo aze kuruhuka kwa niba ari no mu rugendo si byo bagakora ku buryo umutegetsi umuminisitiri aba ariko aba afite imodoka ishobora gutuma aruhuka ishobora gutuma na telefone nta bakayimwaka ariko nkatwe wategetsa inyange ndimo ujya kubundi ukabona umuntu saa sita z'ijoro saa sita saa munani ari kuri telefone ndetse kuko urabona ngewe telefone yanjye na facebook nge mbivaho bihaba bicanye ariko telefone yanjye ntigijya muri volime ntigijya muri volime ntigijya muri volume singa kiriya muri volime kuko volime irandi irandi nijoro ndayizimya iyo ngiye kuryama ndayizimya nkayishyira ahantu nkakuramo vuba ime umpamagaye hari igihe abantu bambana ngo ngo si ko utaryama kandi wenda ngebe telefone yawe ngende mu gitotsi cyataye cyataye kubera ko ntabwo nyamwizimya eee nkakibeshye urugero rwose vuba ngo ntibukajye bubaha ngo ukabye ngo ufate ngo umutegetsi umubonemo nkaho ari imana ngo ngo mwubahe cyane ngo ngo bari yaragira ngo uki ngo nijya kuryama ngo arangirukane ariko n'abayobozi nabo bajya bamenya ko abakozi babo bakeneye kuruhuka kugira ngo ejo bazabaze gukora akazi neza sibyo na rwose iki kintu bazacyiteho niba dukoma gukina politike twite ku gihe twite no ku mibiri yacu twite no kuruhuka no kutubaha cyane ngo turenze urugero sibyo abanyarwanda rero bakunda ibyubahiro cyane

ngewe rwose icyo kintu umaze kumenya umuco wo hano nawe ufashe neza niyo mpamvu n'abaturage baza mu myanya ya mbere y'abantu bishimye hano muri sikandina ve igihe bimeze nko gupfukamiriza ku bayobozi ntabihaba ntabihaba kandi n'icyo unafashe ndagikunda abanyarwanda ni n'inyibigisha ntibagifate ubwo rwose ngewe sinzi ko ndabasha gukorana nabo basagaragaza ko ntirata konsuzugura ko ntubahe abayobozi kongera gute ariko ikintu cyo gupfukamiriza abayobozi niyo kitugejeje ahangaha perezida ukumva ngo ni imana ngo ni nyakubahwa ngo rwose ngo na mudugudu na mudugudu cyangwa se umuyobozi w'ishyaka cyangwa se umuyobozi w'ishyaka ukumva ngo ugapfukama ngo ngombwa gupfukamiriza no rwose abantu babyumve babyiteho ko hano muri sikandara ve icyo gihe nta umwarimu iyicariye n'abanyeshuri be bakarya bagasangira nta kuvuga ngo nta kwirata ngo ngaba n'abanyeshuri umuntu ushinzwe akazi ko gukoropa yicara na deregiteri kubera ko barakenera ukoropa adahari cyangwa se asuzugwe cyangwa se atameze nk'aho ari mu mutwe ashobora gukoropa nabi isuku ikaba nkeya deregiteri agapfa akitwa n'indwara niyo mpamvu uba hano buri wese akubaha mu kazi ke bakicarara agasangira bakicara bagasa bakica legity rakishimira kwicara ahantu hari isuku yakozwe n'uwa muntu we akabimwubahira uko bimeze naho twebwe ubona perezida ukumva ko ngo eeee ni gupfukama niki niki njyari rwose mudamu abanire n'umubonye mujya mubona wenda mungomu avuga ngo n'agasuzuguro ntagare agasuzuguro nuko mbona ko umuyobozi ni umuntu nk'abandi umuyobozi udahari nawe ntiyabona icyo ayobora uko bimeze hano muri sikari ntabwo niko bimeze umuyobo ubudahari ukoropa adahari abakozi badahari abubaka badahari perezida nta perezida wa perezida ntashobora kubona inzu yo gukoreramo si inzu amere ashobora gushwanyagurika agakenera babandi babandi baza kuyasanga si ibyo ntabwo yayisanira hariho n'igihe abatabizi kuko aba yayize kuyobora ntabwo aba yarize gukoropa cyangwa se gusa ntabe cyangwa se kuziterura cyangwa se izindi ntibyose niyo mpamvu buri wese yubaho undi niyo mpamvu bino bihugu byo muri skanderave biza ku myanya mbere abaturage bishimye buri muntu wese aba yishimye nta gutinya perezida nta gutinya prime minisitiri nta gutinya umwami kazi nta gutinya umuyobozi uwo ari we wese ibintu byo kujya nyakubahwa byari byose hize egiserensi buri kanya hize egiserensi noneho rero umuntu uko bamwita nyakubahwa cyangwa se agiserensi nawe bigira bikamuhuza bakumva ko bataye umwise ashobora kugira ikibazo ntibingibi yavugaga ahangaha ntabwo ari ngiba yihinduriwe indirimbo n'urugamba iyo abantu babyubahawe babyumvira wenda ntabwo bahabyeremo aya bakagame baba baragiye bayobora imyaka ingana kuri yabare kugira ngo ko rwose atarimo kamara bakavaho niyo mpamvu rero ngira ngo abanyarwanda bazaba fatwa ubutegetsi butaha bazabikosore ni ukujya bubaha cyane ngo bakabye kubaha ni ngombwa rwose kubaha umuntu kandi umuntu uwo ari we wese n'ubwo yaba ari umukene n'ubwo yaba ari umutini n'ubwo yaba ari ntabwo ari we wabyiteye n'ubwo yaba ari ikimuga ni ukumubaha buri wese ukamubaha kuko mu rwego arimo apana ariko gupfukamiriza noneho rero ngo ikindi gitero gikurikiyeho umusoro umurwayi ni ibyo kwa muganga si tugeze kwa muganga cyangwa umurwayi nyanda akazi kwa muganga njya kwa kaburimbo bagize ibyago barafatanya babone byiza ibyishimo bikabije biteruye imihanda yirinde ibyo kwatanya nka sakuza abazi yuko umuntu ananiwe aho be cyangwa umurwa rero rugamba rwose izi ndirimbo ntirimbozi yari afite amasomo akomeye cyane wagira ngo biragaragara ko abanyarwanda cyangwa se abanyafurika muri rusange usura umurwayi yirinda ibyo kwatanya asakura mu gihe gusura abantu kubera tubikora inaha nk'igere inaha cyane cyane abantu bajya kwa muganga gusura umurwayi bakagenda abanyarwanda bose bakahurirayo abazungu bageze aho batwiyema rwose amasaha yo gusura abantu aba ahari ni ukuvuga kuva saa mo nani saa cyenda ni isaha imwe yo gusura abantu abanyarwanda baravuga ngo bati ni isaha imwe buri wese akajyayo bagahurirayo bose bakicara bagera urwenya bagasakuza umurwayi w'umunyarwanda nawe ntashobora kuvuga ati muransakuriza ntashobora kuvuga ati mundeke nduhuke urumva cyangwa se abantu umubyeyi yaba yabyaye abantu bakaza kumusura bakaza bakicara eee bakicara bakabagaburira bakanywa bakarya bagasakuriza umwana nyina eee umuntu rwose ntibibuke no gutaha bakaraba bicaye cyane cyane bagaburira bakunze kubigura ntabwo batekereza ko umubyeyi ananiwe akeneye kuruhuka n'agahinzi bakeneye kuruhuka bakicara bakanywa ngo bishimye ntabwo uruganda baravuga ati ntabwo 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 aho umuntu arwariye si mu ruburaniro rumba ntabwo ari mu ruraniro jya umenya abana be cyangwa se umurwaje niba umuntu arwaye wowe wenda kuko abarwayi afite umuntu umurwaje afite abaganga kwa muganga bamwitayeho rwose nta kibazo yaba ugenda usura abana abana yashyize mu rugo ubamenye ubiteho ubahumurize wabweye ko akajambo keza wabwira uti uba murarwaye ubamenye sibyo cyangwa se umuntu umurwaje nawe burya abakeneye morare runaka yo kuvuga ati kurwaza umuntu wenda hari igihe urwaza umuntu urembye cyane wenda ugenda gupfa uwo muntu bari wowitaho nawe kuza ukicara hasi iruhande rw'igitanda cy'umurwayi ukamwicaraho ukamusakuriza bukira ngo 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 ntiwamusuye no ibi ntabwo ari byo rwose twagombye kubyitaho cyane kubwitaho cyane ku buryo niba usuye umuntu urwaye ibe ukutahe musura inota icumi icumi cumi n'itanu utahe aruhuke si byo kuko no gukomeza kutaruhuka bishobora gutuma adakirana vuba adakira vuba ibyaba byiza ibyago barafatanya babona bikarusha usuru wapfushije agenda ari umuntu wo guhoza ntabwo asana n'uta ubukwe bya ngibi ya gabonero bibonye wiganje cyane by'abicumugongo iki kintu rero nacyo ushobora kukiganiro cyane nuko n'ibintu turi kwinjirana eee usura iwapfushije agenda ari umuntu wo guhoza sibyo wenda abantu bashobora kunyumva nabi ariko twajya dupfusha twajya dupfusha ntagire ntagire umuntu utubwira ati komera ihangane wenda kuri ihangane ntabwo mbivuga ati komera humora iki ni ikintu cyo gupfusha ntugire umuntu ukuyagira ntugire umuntu ukubwira ngo komera ni ikintu kibabaza cyane mu buzima ntushobora gukira akababaro watewe no kuta no gupfusha cyane cyane ntushyingure tukibona tuzakiganiraho birambuye kubera ko ni isi ikomeye cyane ishobora gutuma abantu bagira amarangamutima nkuko rero rugamba we aravuga ati ntabwo umuntu ugiye gusura uhapfushije ntabwo agenda aba ari umuntu wo guhoza genda uhoza abantu basigaye kuko mbona umuntu mu umuco wacu w'ikinyarwanda cyangwa se no muri afurika muri rusange twita ku muntu wagiye cyane hari agafuti yatendegereje kubona bavuga ngo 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 abanyarwanda dukunda bapfa kurusha abazima ukagenda ukarira ngo dusengera ngo umuntu wapfuye ngo dusenge amasengeri uryame ngo hajyame hejuru ukarira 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 ubwo rero ngenda nabuhagaze rero ahubwo twagombye kwita cyane kuri uriya mugore umusimbura ni ukeneye morali ni ukeneye kuvuga bati komera kuko afashe ubutegetsi nabi yafashe ubutegetsi mu gahinda afashe ubutegetsi mu byago ni ukeneye morali kurusha amagufu ni umugufu uzi ko yagiye ahanubwa ibyuma iri kuba rwose yarangiye yagiye ubuzima bwe yarangiye kwita ku basigaye ni byo byiza abayobozi babuze umuyobozi wabo perezida ni bo bakeneye kitabwaho kurusha perezida guhimbira indirimbo eee indirimbo mu magufuri wagiye ahubwo bagomba kuzihimbira uriya mugore ugiye kuyobora kugira ngo agire murane zo kuyobora neza siyino utamwiteye hashobora kuyobora nabi afashe igitekerezo mu gahinda niki byose bakaririmba amagufuri amagufuri yagiye amfate ibyo kwita ku muntu wagiye ngiyeyo mbona ko ari terapi umuntu yikorera ku giti cye eeee niko mbibona umuntu yikorera ku giti cye ntabwo ari terapi ntabwo ari terapi yeeee ntabwo ari ntabwo ari eee ntabwo ari ukwita ku muntu wagiyeka kuko se umuntu yikorera iyo yapfuye we yabyaka kuba yarangiye ngiye rero nimba nimba muzihita ku bana banjye muhita ku busize mwite ku mushefu wawe mubwire muti wuzu umukozi umukoresha mwambure muzi umukozi wawe mubwire shefu muti pole mubwire abaturanyi muti mubwire abakunzi banjye pole mubwire abantu abafana banjye ikamasuhuza rwose muzabwirane muti polo tubuze umuntu apana kuvuga ngo siriviya ngo repingi mani gufashe y'ugi nzaba napfuye nzaba ntakintu ntabwo nzaba mbyumva ntabwo nzumva niba hari ibyo dushaka kumva ngo mubimuge mubimubwira muzima niba hari indabo mushaka kuzashyira kumva yanjye mujye muzima kuko nkunda n'indabo cyane nkunda akabuke keza cyane gake gashyashya gateretse ku meza kukareba bimpa morari cyane nkunda indabo cyane ngewe muri rusange nkunda indabo eeee ngo indabo mujye muzinyoherereza

uzaba inkunzi uzabura ko inkunzi ntabwo tuzakora ntapfuye ukazigizana ukazishyira ku mva yanjye ntabwo uzazibona nzazibona se wowe uzaba kuri iyi terapi wowe wishimiye kubera ko nawe uzazibona ntabwo uzazireba ikindi abazungu hari ikintu nkunda cyabo abenshi nk'iyo arwaje umuntu nk'iyo arwaye kanseri azi ko atazakira mbere y'uko afasha kuvuga ati amafaranga yo kuzaguramo indabo muzayahe sosiyete muzayahe ishyirahamwe ryita ku bantu barwaye kanseri urumva

abana asize abasize mu nzara bafashe imyenda ya banke kugira ngo babashe gushyingura wa muntu abana babuze kivurira habuze ubabwira uti pole habuze ubabwira uti mukomere babuze isanduku ya miliyoni ebyiri abana abana asize nta kintu babayeho bate ese urabatekereza nk'igihe kizaza cyabo amashuri barakomeza bayige ahafite n'iterambere umuntu yikorera ntabwo ari uku ntabwo ari uku

ngiye munyiteho nkiri muzima nimara gupfa sinzabimenye muzaba mukuru gusa kunyitaho niba hari uturabo mugomba kumva nimutume nkiri muzima niba mugomba kumbwira ngo ejo tere ndagukunde ngo wibwe ndi muzima kuzajya kuri fesibuke yange mukandikaho ngo ripu ngo twagukundaga mutarabibwe ndi muzima ntimuzabikore muzaba munakoze ubusa rwose ni uko wenda nta muzima ubaho sinzi ko iyo ukuntu mpfuye bigenda ntari kuzababwira nari kuzabatera nimufasha narapfuye nzabatera mwumfashe ubu munkunde mume samusurayibe shayini yange itera imbere mbera nanjye mbasha gufasha abandi bantu eee mbasha gufasha abapfushije nabo kugira ngo duhane morali igihugu tugitunganye upfushije tumufate mu mugongo ejo abashe gucukira ku kazi ka leta agakore neza naho umuntu arapfushije agiye mu gahinda akadashyira akazi karahagaze ubuyobozi burahagaze abantu bashyize mu mitima akazi igihugu cyatera gutega imbere mu gihe mwita ku bapfu abantu bapfuye kurusha abazima abazima bagombye gukora akazi murabizengagije abapfu apfu muraba abapfu apfu niwo mwitayeho cyane mubwira ukuntu icyo gihugu kizatera imbere ubu yavuye ati twite ku bazima rwose ndabashuje cyane ba bagabo bajya bambwira ngo ngo si ibya turabukunda iki ngiki ibi ntugire birebire cyane ndahehehehe mu nkuturabo nkiri muzima mutumve rwose nkurindaho cyane nubwo yaba ari akayira kabo k'iroze mutume turebe ntukunde ntutegure urumva cyangwa se umbwire umbwiruti komera warapfushije morali ntaze ntuzi uko mbayeho ntuzi niba ntanarwaye ntuzi niba ndi muzima ntuzi ubuzima bwange uko bumeze ntuzi niba nakarutse neza uje gutereta uje gutereta imiti niba uje gutereta umurwayi se uba biri gucemo

ejo mvuze amazi yo gukaraba kuko wasanga anabaye nk'ikintu muza cyangwa se imisatsi byawe nk'ibyo kubera goda wenda nabuze nk'amazi yo gukaraba cyangwa se iki ngiki bwosike kari itariki ya mbere nk'icyo ngo usura wapfushije genda uri umuntu wo guhoza ntabwo asa n'utaha ubukwe niba ukajya mufata ibiriyo ngo mubigire nk'ubukwe wenda sinzi abanyarwanda buriya muco twagize wo gufata tugafata amafaranga miliyari na miliyari tugakoresha tugakoresha mu mukiriya kandi abantu basigaye bagasigara mu gahinda tugakoresha miliyoni yo kwambara imipira nk'iyo mafoto y'abantu twajwe n'amabare rwose tugafata imidari ngo amahema gushyingura umuntu umwe bigafata miliyoni kandi n'ayo bagurishije muri banki ni ubuswa murambabarira abamabare bivuga ni ukutareba imbere ni ukutareba abasigaye ni ukutita ku gihugu ni ukutita ku bantu asize ni ukutita ku bya umuntu upfuye cyane hano mu bazungu bo umuntu upfuye baravuga ko ajyanye inda ye inda ye we yijyanye wagiye baramushyingura nyine inda z'abandi zisigaye baravuga ko batizigomba kuburya niyo mpamvu bino bihugu muri sikanderi na bene biri mu bihugu abantu bambere bishimye kwa bishimye umuntu iyo apfuye bamubona ko nta kintu muri sosiyete ntabwo bamutanga nk'amafaranga menshi pe ntabwo bamutanga amafaranga menshi ntabwo ari ibintu mpimbama ntabwo amusaza mwirebere cyangwa mubaza abantu batuye hano ntabwo bamufata nk'umuntu umuntu umuntu urwaye umuntu wapfuye waba urwaye wenda baramurwaza ariko umuntu wapfuye ntabwo bamutanga amafaranga menshi cyane nkaya nkamugorana dutanga ku muntu isanduku ihenze iri izajya mu butaka ikabura isanduku ya zahabu yo gutyamo umupfu umupfu wanubutse

mba ntabuze nta kindi ntafite ni ukwishimisha ku giti cyawe kandi nawe ntiwitekerezeho kujya muri banki kuguza amafaranga yo gushyingura umuntu ni ubuswa vuremo mubabare ntabwo mbatutse ariko ni ubuswa eee isanduku uhenze imipangu n'abongera efuperi isigaye zishyuza eee nufite umupfu bakamukoramo bizinesi abazi kurya bazi gukora bizinesi bafata umupfukamugururamuzinesi abandi rero nabo basigaye bakabarya amafaranga nyine se tuba abantu bakirira nta mpamvu yo gufata umupfungo utanga amafaranga menshi kuko ino yaba yagiye ntabazongera kurya izabasigaye ziba zigomba kurya icyo cyare cya nyuma rero wenda reka mvuge gatoya ku gihugu cyacu cy'u rwanda kirayobowe cyangwa ntikiyobowe perezida arahari cyangwa ntawe uhari ninda uyobora kagame yarapfuye apfuye ni ibintu tutasubiramo ntawe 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 uyobora n'indi icyo kintu ngewe rero numva umunyarwanda wese wese uyumva mu umunyarwanda afite inshingano yo kuvuga ati igihugu cyacu kibona andi agakora iperereza agakora uko ashoboye kose apana kwicariye ngo avuge ngo ngo perezida ngo nta kibazo ngo nta kibazo ngo perezida se ngo avuze iki ngo perezida ngo udahariye ngo nta kibimbwiye etswe ngo igihugu kitagira perezida ni nk'uko nkuko ubundi ibintu ni bintu bya oruganizasiyo amagurupe cyangwa se amashyirahamwe bigomba kugira bihagararira kugira ngo byubahirize amategeko amategeko ni ikintu kigomba kubahirizwa ahantu aho ariho hose yaba ari mu gihugu yaba ari guverinoma yaba ari iki byose yaba ari no mu rugo mu rugo niba abavuze bati no mu ngo zacu niko bigenda burya hari amategeko ni uko wenda ataba akazi ariko niba niba uguye umwana wawe ati saa tanu ugomba kuba watashye niryo ni itegeko umwana akabyubahiriza akaba abizi ko atagomba kurenza kuri saa tanu atazagira mu rugo kuko asanga wafunze rero ni amategeko tugomba kubahiriza ni ukuvuga ngo papa we nyir'urugo cyangwa mama we aba ari umuyobozi iyo agiye rero uw'umwana ashobora kwikorera ibyo ashatse agataha mu gitondo agataha cyangwa hanataha akararana n'umuhanda n'ibyo byose ntacyo bimubwiye amategeko agomba kubahirizwa agomba kugira umuntu uyahagarariye uhagarariye igihugu rero ni perezida wa repubulika

abantu abanyarwanda bzbazi igihugu <laughs> cyaricyo igihugu kwa uorganizasiyo y'igihugu ni ikintu sinzi reka wenda mu minsi iri imbere nzaba nabonye mubaye nabonye ibikoresho bihagije njyewe n'anashushanyo kuko nkunda kwigisha nkunda gusobanura ibintu n'anashushanyo n'anasobanura kugira ngo mbere ko abantu wenda babashe kubyumva neza sinzi nuko bimeze ukuntu nkunze gutanga ingero nkatanga ibisobanuro bihagije igihugu dufashe nk'uruziga ni igihugu kwa mo imbere dushobora gushyiramo ibintu byinshi bitandukanye za minisiteri tuvatele za ministeri inteko ishinga amategeko iki byose tugashyiramo ama prefecture kandi byakire by'umugo ntabyo nzi tugashyiramo prefecture hagati tugakora uruziga rwa makomine tugashyiramo uruziga rwa masegiteri ya maserire tugashyiramo uruziga rw'ingo sibyo byo ni ibintu eh noneho rero icyo kintu kikiziga kinyuma ni president wa kiyobona na president wa republika nuko uvuga ngo niba icyo kintu cyo kiziga kinyuma nta muntu gifite ukiyoboye abo bari imbere mu ruziga aba perezida ibyo na makumyabiri n'ibyo byose ashobora kwikorera uko ashatse keretse keretse n'ufite amahirwe abo bantu barimo imbere hakaba hari abandi bazi kuyobora neza bakavuga bati dukora dukore gutya bagahumuriza abaturage wenda n'abandi badepite beza n'ibyo byose ugera bagakorera za minisiteri zabo neza ariko mu rwanda niko bimeze icyo kintu cyo nyuma cy'ikiziga cyashwanyaguritse gifata gishwanyaguze kwa fata uruziga rw'inyuma ushwanyaguze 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 ibirimo imbere nabyo birasandara biraho bica ko tuvuge tuvuge wenda niba dufasha nk'igihugu tugavuga ko ari ingunguru tukavuga ingunguru ingunguru y'amazi kwa ayo mazi arimo imbere ni ni izo ni ibyo bintu nahoze mvuga amaperefegitore bakomere n'iki byose ingunguru ni uyipfumura fata wenda uyipfumure cyangwa se wenda abazi kurasa bayirase bayirase wifu yajyaguje igi igunguru gishwanyagu rwose hanyoye gipfumagurike gute amazi arasohoka ageraho ashyiremo igi igunguru gisigaye vide n'urukundo ariko rumeze u rwanda ni ikigunguru cyashwanyaguritse bashwanyuye barashe ko bwose twavuga ko perezida ariyo ari ariyungunguru irimo ibintu mo imbere ni ukuvuga ngo amazi yashizemo ikigunguru kibereye aho ngaho mu gihugu cy'u rwanda nta muntu ukiyoboye niyo mpamvu ibintu bizambaguza cyakora basigaye batangiye kujya bashyira ubwenge ku gihe ariko kubera ko dusakuza nyine ntabwo bigira akamaro n'ubwo abantu bari mu gihugu bavuga ngo abantu bo mu gihugu bavuga ko ngo ngo nta kamaro tumaze turasakuza bikemera bakajya mu basigaye bohereza wenda nka premier minisitire n'abandi boheje ngirente sinyente

kuvuga ngo sisiteme ngo sisiteme ngo ishobora gukora ngo ngo perezida adahari ntabwo yakora ntabwo yakora niba inakora ikora nabi ayo mazi dufashe nk'ayo mazi y'umugunguru aragenda ashwanyeguze nutayagomera wenda ngo yarekireho cyangwa se ngo utayagomera aragenda akore wenda nk'umuvumba ahitana ibintu cyangwa se agende akora ikiziba ahantu hazwi imibu ibarike nuko bimeze rwose mukanya mvuga ngo ngo perezida ngo nta nta kamara maze si no byose nta perezida byagira tukareba ko byiyobora ku gihe bagira ku gihe cyose bamushyiraho ujya mutora niba ntacyo amaze ntacyo amaze kujya ubi bihugu bitora perezida kandi bikamushyiramo n'imbaraga nyinshi cyane umuyobozi ahakenewe kugira ngo amategeko yubahirizwe ku isi yose yubahirizwe ku isi yose ubundi ubundi wenda kera hari ibihugu ibihugu wenda byari bifatanya ikirere bagenda babikatamo kugira ngo babashe kwiyoroganiza bino bihugu byateye imbere nk'ibyo mu burayi bifite inyoyoropeyeni inyoyoropeyeni ni ibihugu byinshi byishyira hamwe nabyo biba bifite umuntu ubihagarariye uwo muntu ntabafite akamaro kugira ngo ahuze ibya bihugu kuvugana na ngongo ngo wenda ngo perezida wa nyoyoropeyeni ntacyo amaze arakimaze kubera ko atuma bya bya bihugu bihura kagame rero nawe mu musimbure cyangwa se mu mukomeze nyine mushwane kuko ntashya imyaka ibiri itatu nta perezida igihugu gifite kizaba cyaraswanyaguritse byarazambye abantu bazaba baricanye abantu bararaswanyye abantu baramaranye ibintu biba birebire reka mbaseserereho rero abanyarwanda abanyarwandakazi mwira yarandagoye mu myihanganire hari igihe mube yumva kuvuga ibintu biryoshye kuba utaragera aha ariko reka aha mukomere cyane mwere umugisha ariko rero mwumvabarire ni by'agaciro mumu sasikurayibe mumu liki mumeke sheya rwose mukwirakwiza ahantu hanyuma dukomeze dusabane dutere imbere dutezanye imbere mu rukundo mu mahoro mu bumwe no mu bintu byose bishoboka mukomere cyane mbika masezerano mbifuza amahoro y'imana nzagaruka ariko ntabwo nzatinda wenda nkomyi mwe naherereho mvuga nti ifu ntibagara ubuntu nta karengi ifu ibagara ubu sigali ni interinete sigali ni yutube sigali ni watsapu sigali ari fesibuke aho ngaho facebook turi kumwe amasaha menshi cyane abari kuri facebook ntibashobozi cyane turi kumwe nkosingi ya masiba abari kuri whatsapp namwe abanyandikira ntibashoboje n'intu basubiza mu gihe wumenya ko nta kanya afite ntabwo nabasha gusubiza abantu benshi cyane imwe ariko ngerageza kugenda asubiza noneho rero aba kuri youtube rero mbona aho turi kumwe kandi ndabizeza ko mu minsi iri imbere ibintu bizaba byatunganye neza dukore ibiganiro byiza turaganire ngenda bahamagara tuvugane dukore ibiganiro by'umuco dukore ibiganiro nkuko rero nabitangiye bikananira ikiganiro cy'umuco dukore ibiganiro by'umuco turirimbe tujye imigani dusabane twishime two guhora muri politike two guhura mu maganya atwa guhura mu gahinda tugane uko tuzandika ibitabo tuzandike amateka yacu tuganire ama amabizinesi uko twatezanya imbere tugane uburyo abantu bashobora gukira bakaba bakabakira bakaba bakire ntihagire umuntu uhura kandi wenda atari ngombwa abantu bari abantu ntabashobora cyane aho tujya tuganira ibintu bya bizinesi bikomere cyane ntabwo dukiza ariko dushobora kuzakira ntitudapfa ntibutatwica cyangwa se wenda ngo ruduhuhe tuzakira tuzabakire kubera ko dufite ubwenge butanuye buhuye bushobora gukora bizinesi ikomeye cyane iteza itezan'abantu imbere ihan'abana akazi mukomere cyane imana ibahe umugisha none ntundagiye mbay cyawo